Nitwa François nkuko ubushize mwamenyereye ku masomo nabahaye. Noneho twabonye amabare, tubona amatiyo n'amakoro simple. Noneho tugiye kwereka kuntu wakina minisoro kazi ibyo bita kuzimya umurya. Wese wabikora gute? Nk'urugero ushobora gufata urutoki rwa mbere ukarufata gutya, yes, ukagendana gutya. Bita minisoro, harimo soro, harimo accompagnement, harimo akabaze, urakina byose ukumva urimo. Kuryo uri gukina nk'abantu wenda nta video ya soro, nta video accompagnement, kumva byose birimo. Noneho ushaka kuvuga uti nkeneye gukina agasoro kanyine kumurya. Ushaka kuvuga uti wenda nkurukira. Ushobora wenda iyi ni soro, ni soro. Ushaka kuvuga room. Wabyumvishe? Urumva? Ako kakandi twabonye hano. Uragake. Wabyumvishe? Wahumvishe?
ni urusoro ushobora kwideburiya ugakina kugira ngo tumenyere intoki zawe, ariko aya masoro agendana na ya do majeur kugira ngo inanure intoki twaherewe, ni hako kugira ngo intoki zawe zijye zihuta. Do re mi fa sol la si do. Ugahita urangiza. Ubwo murakoze, nongera kubasaba gukora subscribe ko mufunguye channel yacu kugira ngo amavideo agiye abageraho buri munsi, ko tubazaniye amasomo ya buri munsi. Utaha tuzaba andi masomo kuri piano, ku ngoma no kuri bass, kugira ngo niyo mpamvu tubashishikarije kujya mubikurikirana buri munsi. Kandi uko ukeneye kuza kutureba aho turi tukura Kimisagara, telefoni nongere nyibibutse 0786341720. Murakoze, gira amasomo, mugire umunsi mwiza, kandi nizeye ko ibyo mbahaye byitaho neza bizabafasha. Kandi nongera kubibutsa ko mu muzike si uguhangana, muzike ni urukundo. Niba hari umuntu ukubwira ati duhangane n'uriya muntu, bireke. Esprit musical ni urukundo, ntukagira ishyari. Niba hari icyo umuntu akurengeje arakikurushije, nawe ejo Imana izabura icyawe. Niyo mpamvu ugomba kwirinda guhangana n'umuntu nakubwira ati ngewe ngwino dufatanye, mwitabe. Niba ari icyo umurusha umwunganire, niba ari icyo akurusha reke wicishe bugufi aguhe amasomo. Indi muzike ntirangira, uzakubwira ngo yarangije 100%, simbizi, ariko ngiye cyo nzi ko hora wiga. Uziga aya masomo nguhaye, uzagera imbere bazaguha n'ayandi, ariko izikuhozaho, ntucike intege. Murakoze, bifurije umunsi mwiza.